Dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi mu gitabo cyo kubara igice cya kabiri umurongo wa mbere tugeze ku murongo waho wa kabiri. Umutwe w'amagambo uravuga ngo itegeko ryo kubamba amahema mu byiciro bine. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati Abisirayeli bajye babamba amahema yabo umuntu wese ahererane n'ibendera ry'ababo kandi babe munsi y'utubendera tw'amazu ya basekuru berekeze amahema yabo ihema ry'ibonaniro bayarigoteshe. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Uyu ni umunsi w'umunezero kandi nukuri Imana ishimwe cyane kubw'ubuntu yatugiriye kandi tukaba tubashe guterana imbere yayo uyu munsi. Ndagira ngo mbahe ikaze mwese, cyane cyane abaturutse kure abaturutse mu karere ka Gasabo. Imana ibamugisha, turabiyegereje, karibu. Ndetse n'abaturutse mu nzu za mission muri Kicukiro, muri mu Gatenga, mu Kagunga, ndetse n'abaturutse iburasirazuba, mwese mbahaye ikaze. Mu karere ka Kirehe ni kure, urugendo mwakoze ni urwa kure. Imana ibamugisha. Ndetse n'abari hano muturuka mu karere ka Kamonyi, namwe Imana ibamugisha. Abo muri Kicukiro mwese Imana ibagirire neza kandi nabuza umutima ku rusengero. Guhoza umutima ku rusengero ni ijambo ry'uyu munsi kandi ijambo tugiye gutekerezaho cyane kumara iki cyumweru cyose. Kandi ubwo tumaze kwiyegereza Imana tukaba tumaze kwegerana natwe ubwacu, ndagira ngo uyu mwanya twumve ijambo ry'Imana kandi dusenga kugira ngo ijambo ry'Imana Imana yatugeneye uyu munsi ribashe gukora umurimo waryo mu bugingo bwacu, ribashe gukora n'umurimo waryo muri gahunda zacu, ribashe gukora umurimo waryo buri munsi uko duteye intambwe. Imana ishimwe cyane. Guhoza umutima ku rusengero, Imana ishimwe cyane kandi nukuri ihabwe icyubahiro. Kubera iki? Kubera yuko turi imbere yayo kandi irashaka kutugirira neza. Kubw'ibyo rero wumve yuko uri imbere y'Imana kandi turi muri literaniro, turi mu rusengero, cyane cyane dufite rino jambo ryo guhoza umutima ku rusengero. Tubone neza yuko Imana yagize gahunda kandi yabishatse kugira ngo iduhe umugisha, maze twumve ko dufite ubumwe bw'abana b'Imana kandi turi urusengero. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Abaturutse muri Gasabo, abaturutse muri Kirehe hariya hafi ya Tanzania, abaturutse muri Kicukiro, mwese turi imbere y'Imana, ndetse n'abaturuka muri Kamonyi, n'abumva ijambo ry'Imana hirya no hino ku isi. Uyu munsi dutekereze ku ijambo guhoza umutima ku rusengero. Abisirayeli bari mu rugendo berekeza i Kanani, n'ubundi bagendaga bahura n'ingorane, kandi guhura n'ingorane si ukubera ko Imana itari kumwe nabo, ahubwo nuko Imana yagendanaga nabo kandi yahoraga yiteguye kubatabara, yahoraga yiteguye kubarwanirira. Niyo mpamvu rero uyu munsi iri jambo Imana iduhaye guhoza umutima ku rusengero, cyangwa se guhoza umutima ku ihema ry'ibonaniro, ndetse no gutura no gukora uburyo bw'ingando bazengurutse iryo hema ry'ibonaniro. Ndagira ngo uyu munsi Imana ikuganirize kandi ikwereke ikigushakaho. Kubera iki? Kuko mu rugendo tugomba kugira aho twerekeza umutima, tugomba no kugira aho twerekeza ibitekerezo. Igitabo cyo kubara rero nk'uko twabiganiriyeho ni igitabo kitwereka ibyerekeranye n'abana b'Imana barobanuwe, ibyerekeranye n'abigishwa. Murabizi yuko igitabo cyo kubara gikurikira igitabo cyo kuva, igitabo cy'Abalewi, igitabo cy'Abalewi kigakurikira igitabo cyo kuva, igitabo cyo kuva kigakurikira igitabo cy'Itangiriro. Nuvuga ngo nuko nguko rero Imana yabishatse kandi ikoresha Mose arandika kugira ngo tubashe gusobanukirwa icyo Imana idushakaho. Cyane cyane muri iki gitabo cyo kubara tukabona ko Imana ishaka ngo tuba abigishwa nyakuri. Imana ishimwe cyane. Nashimye Imana mu gihe cy'amashimwe, umwe yashimye Imana agira ati ndashimye Imana yuko nkatwe abanyeshuri ubwo twumvise itangazo ko tugiye gusubira ku ishuri, ntabwo ari ukuvuga yuko twishimye kuko tuvuye mu rugo gusa, nta nubwo ari izo mpamvu, ahubwo tunejejwe nuko tugiye kujya gusubira ku ishuri, maze twaba turiyo tugakora umurimo wo kwiga, ariko no gusobanurira abandi banyeshuri twigana ibyerekeranye n'ijambo ry'Imana, ibyerekeranye n'ubushake bw'Imana. Nashimye Imana cyane kumva amashimwe nk'ayo hamwe n'andi mashimwe, ku buryo umunyeshuri agiye kujya ku ishuri atari ukugira ngo yige iby'ubwenge gusa, ahubwo ari ukugira ngo Imana imukoreshe nk'umumisiyoneri muri icyo kigo cy'ishuri. Imana ishimwe
cyane. Guhoza umutima ku rusengero, guhoza umutima ku rusengero. Abisirayeli rero murabyumva yuko bagendaga bari benshi, twarabibonye ku cyumweru gishize, umubare wabo bari ibihumbi, babaze gusa abagabo n'abahungu barengeje imyaka 20 bari ibihumbi 603,550. urumva rero abo nabashoboraga kujya ku rugamba. Niyo mpamvu ntago bari kwinjira i Kanani mu buryo butarimo gahunda. Imana yacu ni Imana ya gahunda, bagombaga kugira gahunda, niyo mpamvu Imana yabwiye Mose ndetse na Aroni kugira ngo bigabanye bakurikije uko imiryango yabiri, bakurikije uko bavuka. Muzi ko bavukaga ku bana 12 ba Yakobo. Niyo mpamvu rero bakurikije uko bavuka bagombaga gushinga amahema, noneho amahema yabo akerekera ku buturo bwera bw'Imana. Uyu munsi waje hano kuko watekereje kuba imbere y'Imana, niyo mpamvu waje hano muri uru rusengero, niyo mpamvu wakoze urugendo ukava mu karere waturutsemo, ukava mu ntara wavuyemo, ukaza tukaba turi imbere y'Imana. Niyo mpamvu Imana yabahaye gahunda. Noneho icyo gihe iburasirazuba, noneho hajya abo kwa Yuda ndetse na Isakari na Zabuloni, mu miryango 12 y'Abisirayeli. Noneho icyo gihe mu majyaruguru naho hajyayo abandi, noneho mu majyepfo n'iburengerazuba hagati rero hakaba harimo ubuturo bwera bw'Imana, hakaba harimo ihema ry'ibonaniro. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko bagombaga kubyuka mu gitondo, buri wese yakingura ihema rye akabona ubuturo bwera bw'Imana, akabona ko Imana iri kumwe nabo. Ntabwo icyo bagombaga kubona ari uburyo ki ubwo buturo bwera ihema rishinze neza, oya, ahubwo bagombaga kubona ko Imana iri hagati yabo. Bakagomba kubona ko ubuzima bwabo bushingiye ku Mana, kandi bakabona ko Imana iri mu buzima bwabo bwa buri munsi. Imana ishimwe cyane rero, kandi ni ukuri ihabwe icyubahiro. Nidusobanukirwa iryo banga ryo kugira ngo umutima wacu uhore ku rusengero, Imana ishimwe cyane, byanze bikunze Imana izatubera intsinzi. Kandi niyo mpamvu bakomeje urugendo, ntago bagendaga uko bashatse, ntago byari gushoboka ko binjira i Kanani bagendeye mu gihiriri. Niyo mpamvu bamaze gusohoka muri Egiputa nyuma y'imyaka 2 nibwo Imana yabashyizemo gahunda, noneho buri wese akamenya uwo akurikiye, kandi Imana yabahaye abayobozi. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero natwe mu itorero tujya tugira abayobozi, tukagira abahagarariye abana, abahagarariye urubyiruko, abahagarariye abadamu, abahagarariye abagabo, iterambere, inyubako n'ibindi. Ibyo byose byahereye icyo gihe, kuko byose tuyoborwa n'ijambo ry'Imana kandi tuyoborwa n'ubushake bw'Imana. Bagombaga rero gutinda mu butayu kugeza ryari? Ubutayu ubundi bagombaga kumara iminsi 11 bagahita bagera i Kanani, ariko bahamaze imyaka 40. kubera iki? Kuko bajyaga banyuzamo bakagira kutumvira ni ikintu kibi cyane, ndetse bakabura kwizera. Ibyo rero byatumye bagumya kuzenguruka. Kandi natwe uyu munsi dutekereze ko nitubura kwizera, nitugira kutumvira, ahari natwe twagumya kuzenguruka n'amashimwe yacu akaba make. Niyo mpamvu uyu munsi duhoza umutima ku rusengero, dutekereze ko tugomba kumvira kugira ngo byibuze bigabanye rwa rugendo tugomba kugenda. Turagomba kumvira kugira ngo bigabanye ingorane twagombye guhura nazo. Imana itugirire neza. Niyo mpamvu rero mu gitabo cyo kubara bagombaga kuba bigishwa mbere yuko binjira i Kanani, ndetse bakagenda barabigishwa baravuye mu byishimangiye ya mico yo muri Egiputa, bya bindi babagamo muri Egiputa bagombaga kubivamo, byagombaga gusigara mu butayu. Imana idushoboze, kandi n'uyu munsi ni ukuri tubitekerezo ngohesheje umugisha mu izina rya Yesu, kugira ngo numve ijambo ry'uyu munsi urizirikane, kandi Imana igukoreshe, ndetse ubashe kuba witeguye kwakira umugisha n'ibisubizo Imana itanga. Imana rero yaduteguriye ahazaza, natwe hari icyo tugomba gutegura, hari icyo tugomba kwitegura kugira ngo twinjire ahazaza. Icyambere nuko tugomba kuba twiteguye kugira ngo duhange amaso ku rusengero, duhange amaso ku Mana, twumve ko Imana iri kumwe natwe. Imana nibana natwe tuzagira amahoro mu itorero, Imana nibana natwe tuzagira amahoro mu rugo, Imana nibana natwe tuzagira amahoro mu muryango. Imana ishimwe cyane. Icyo ni ikintu cya mbere cyangombwa tugomba kuba twiteguye mbere yuko tugenda ku mashuri, mbere yuko tugenda ku mirimo, mbere yuko twubaka ingo zacu. Tugomba kumenya ngo mbese Imana niyo nkingi mu mutima wanjye. Ese Imana nyihanzeho amaso? Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu rero mu gitondo kare ubyutse ni ugutekereza ko Imana iri kumwe nawe. Ubyutse ni ugutekereza ko Imana niyo nkingi ya byose.
Imana niyo ituyobora, kandi iyo ivuze iti genda uragenda, yavuga iti hagarara ugahagarara. Niyo mpamvu rero kuba ubuturo bwera bw'Imana bwari buri hagati y'ingando, ingando nini cyane hari mu mateka, sinzi niba hari indi ngando y'abantu benshi yanganye gutyo. Ni ukuvuga ngo Imana yari iri kumwe nabo, bafitanye ubumwe, kandi ni ukuri bayoborwa n'Imana. Kubw'ibyo rero icyambere ya byose jya utekereza Imana muri byose, jya ubanza ushyira Imana imbere. Erega burya Imana ikunda kuduha ibisubizo kandi ikunda kugendana natwe. Icya kabiri rero nanone dutekerezaho duhoza amaso ku rusengero, ni ukuvuga ngo hari misiyo Imana iduha mu rusengero, hari misiyo Imana iduha turi imbere yayo. Imana ishimwe cyane. Mu kanya nahoze baha n'ubundi gahunda y'ibyo tugomba gukora mu itorero, ibyo tugomba gukora mu murimo w'Imana, kandi ibyo byose biza mu ijambo ryayo. Icyambere nababwiye nuko tugomba guhera gufata ubutumwa bwo ku cyumweru tukabugira igipimo, tukabugira ikigero ndetse n'umusingi w'intambwe zose tugomba gutera. Nuvuga ngo muri iki cyumweru icyo tuzakora cyose gishingiye ku guhoza umutima ku rusengero. Mu yandi magambo, guhoza umutima ku Mana no gushaka ubuyobozi bwayo no kuyumvira ndetse no kuyizera. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero tubona misiyo duhabwa uyu munsi. Abisirayeli bari bafite misiyo yo kugira ngo babashe gutura ndetse no gushinga amahema bakurikije imiryango yabo, ndetse bakurikije n'ababayobora, ndetse bafite n'amabendera bagenda abarangaje imbere. Kandi ibyo tubibona mu ijambo ry'Imana. Kubw'ibyo rero natwe uyu munsi tumenye ngo hari misiyo Imana igufiteho, hari misiyo Imana ifite ku rugo rwanjye, hari misiyo Imana ifite ku ishuri nigamo, hari misiyo, hari icyo Imana ishaka yuko nzakora ngezeyo. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Mu ijambo ryayo rero ni ukuvuga ngo Imana ibabwira gahunda y'uko bagomba kuba bameze. Imana yacu ni Imana ya gahunda, ntabwo ari Imana y'umuvurungano. Nguhesheje umugisha rero kugira ngo uyu munsi uri imbere yayo, niba twateranye uyu munsi, niba uteraniye n'ahandi, ubashe gusobanukirwa yuko hari icyo Imana igushakaho, hari misiyo Imana iguha, hari inshingano y'ijuru, hari umuhamagaro, kandi hari n'umurimo ugomba gukora. Kubw'ibyo ube maso kandi ujye ubona ibintu mbere y'igihe. Ntabwo ugomba gutungurwa kandi uri mu rusengero. Reka mubwire ngo ijambo ry'Imana rikwibutsa ko nawe ubwawe uri urusengero. Mu Bakorinto ba mbere igice cya 3 umurongo wa 16 ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana, kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwebwe. Imana ishimwe cyane. Urusengero rw'Imana ni urwera. Niyo mpamvu ugomba gutekereza na mbere yo kugira ibyo uvuga, ukibuka kuri urusengero rw'Imana, kuko Imana ari yera, natwe tugomba kuba bera. Icyo ni igitabo cy'Abalewi. Icyo gitabo nicyo twamaze mwigiye mu minsi ishize. Uyu munsi rero turi abana b'Imana. Uyu munsi dusobanukiwe kuba imbere y'Imana, imbere y'Imana yera, natwe tukababera. Kubw'ibyo misiyo dufite rero, turi urusengero kandi ntabwo tugomba kurwanduza. Imana ni yera, igomba kuba ituye muri twebwe kandi natwe twejejwe. Icya gatatu, turi imbere y'Imana dutumbiriye, duhoza umutima ku rusengero, dusobanukirwa isaha y'Imana, tukamenya icyo Imana ishaka n'igihe igishakira. Imbere y'Imana niho tubona imbaraga zo gukomeza. Abisirayeli bari bakeneye imbaraga, bari bakeneye manu, bari bakeneye gukomeza kugenda kugira ngo binjire i Kanani. Natwe dukeneye gukomeza kugenda. Niyo mpamvu dukeneye imbaraga zituruka ku Mana. Isaha y'Imana rero ni ngombwa. Niyo mpamvu abatambyi mu rusengero, abatambyi mu ihema ry'ibonaniro bakomezaga gukora umurimo. Kandi mu rusengero habaga, mu ihema ry'Imana habaga harimo ibikoresho, habaga harimo isanduku y'isezerano, harimo igikarabiro, harimo igitereko cy'amatabaza, harimo ameza y'imitsima. Ibyo byose byashushanyaga Kristo. Bene data bavandimwe rero, natwe uyu munsi duhoze umutima ku Mana, kandi tumenye yuko ibiri mu rusengero byose bishushanya Kristo. Imana ishimwe cyane. Na mwene data na mwene so mwicaranye, mwegeranye, muri hafi nubwo mwashyizemo intera, mumenye ngo nawe arashushanya Kristo. Ugomba kubona mugenzi wawe ukamubonamo Kristo. Imana ishimwe cyane. Ukamubonamo Kristo, kuko niki Imana ishaka. Umwami Yesu yaravuze ati niho bazabamenyera ko muri abigishwa banjye ni
nimukundana. Kandi nta kindi Imana idusaba usibye gukunda Imana no gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda. Ibyo nitubikora tumenye ngo ya mazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo, umunsi umwe umwami Yesu n'ubundi azaza kandi azahamagara izina ryawe. Imana ishimwe cyane. Reka ndagize vuga ngo nkubaza ikibazo, ese koko Imana niyo nkingi mu buzima bwawe? Imana niyo wishingikirijeho? Aho niwishingikirije ku mashuri yawe, aho niwishingikirije ku mirimo yawe, aho niwishingikirije kuwo mwashakanye aramutse adahari se? Nuvuga ngo twishingikirize ku Mana, tuyihangeho amaso kandi tuyihozeho umutima wacu. Niduhoze umutima ku rusengero bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko dushyigikiye icyo Imana ishaka. Nushyigikira urusengero uzaba wishyigikiye nawe ubwawe, kuko uri urusengero rw'Imana kandi Imana ituye muri wowe. Imana ishimwe cyane. Nushyira imbaraga zawe muri za gahunda z'itorero, Imana ntizabura kuguha umugisha, kuko uzaba washyize imbaraga zawe mu cyo Imana ishaka kandi cyihutirwa. Imana ishimwe kandi iguhe umugisha. Imana ikugirire neza. Icyo tugomba kwitwaza muri uru rugendo rero, Abisirayeli nk'uko bagombaga kugenda bakurikiye isanduku y'isezerano, turagomba gukurikira ubutumwa bwiza, turagomba gukurikira ijambo ry'Imana n'isezerano. Cyane cyane Imana ishimwe cyane, twabonye n'abanyeshuri baturutse n'ahandi mwaje guterana natwe uyu munsi. Icyo nababwira nuko mugiye kujya ku ishuri. Ku ishuri icyifuzo dufite hano nk'itorero nuko imvugo yo ku ishuri idatandukana n'imvugo yo mu rusengero. Uyu munsi turavuga ngo duhanga amaso ku rusengero, duhoze imitima yacu ku Mana. Mu ishuri ahari wenda iyo mugezeyo babigisha yuko umuntu yaturutse ku nguge, oya, ahubwo dutekereze kandi tubyibaze. Nubona nayo masomo nta kibazo uyige, kuko Imana iragutegura kugira ngo izagukoreshe mu gihe kiri imbere. Ariko tugerageze guhuza ubutumwa bwo mu rusengero, ndetse buba ari nabwo butambuka mu ngo zacu. Ubwo butumwa bwo mu rusengero buba ari nabwo bugera mu mashuri. Icyo ni icyifuzo. Ibyo nitubigeraho rero, abana bacu, urubyiruko, muzagara nk'indashyikirwa mu gihe kiri imbere. Kandi nimuhura n'ingorane muzamenya ko atari igihe cyo kuzireba nk'ingorane, ahubwo ari undi mwanya Imana igira ngo ibigaragarize kandi barwanirire. Kubw'ibyo ikibazo si ikibazo, ahubwo ikibazo kiba ikibazo uramutse ukigize ikibazo. Ikibazo ni cyiza, ujye ubona ko ari andi mahirwe Imana itanze kugira ngo n'ubundi ubashe guhamya ubushobozi bwayo. Niyo mpamvu Dawidi rero yari afite imyaka nk'iyo mufite. Niyo mpamvu agiye kurwana na Goliyati yaravuze ati, ndaguteye kandi mpanganye nawe mu izina ry'Uwiteka Imana y'Abisirayeli, Imana y'ingabo z'Abisirayeli wasuzuguye. Kubw'ibyo rero Dawidi yabashije gutahukana intsinzi. Namwe urubyiruko n'abanyeshuri turi kumwe uyu munsi, Imana ibaho umugisha kandi ni ukuri ibagirire neza. Ndetse nguhesheje umugisha mu izina rya Yesu ngo kuva uyu munsi wakire ibisubizo biva ku Mana, kandi ukunda amateraniro ndetse ukunda ubutumwa bwiza. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa 25 ngo mwe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya bagira, ahubwo uko mubonye urya munsi wegera murusheho guterana kwera, murusheho kugira mutyo. Imana ibagirire neza rero kandi ibashoboze kugira ngo buri munsi, buri saha, mu byo ukora byose uhanga umutima ku Mana, kandi ukiri ibitekerezo byawe mu rusengero. Byanze bikunze Imana izagumugisha kandi izagushoboza, ndetse amahoro Imana itanga n'ubuntu bwayo bizagumana nawe. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu turagushimye Mana yacu. Mana igira neza, waduhaye umugisha wo kuba imbere yawe kandi twabashiye kumva ijambo ryawe. Uruwera kandi urakiranuka, ufite kugira neza kwishibuza kugira nabi. Ndagushima Mana kuko wakoresheje Mose na Aroni n'abandi bayobozi bari bahagarariye amoko yabo n'imiryango yabo kwa riri. Uwiteka Mana ukabakoresha kugira ngo habemo gahunda. Uwiteka ndakwinginga kugira ngo mu gihe cya none ushyire gahunda mu mirimo yacu, ushyire gahunda mu bitekerezo, ushyire gahunda mu mashuri y'abana bacu, ushyire gahunda mu ngo zacu, kugira ngo byose biguheshe icyubahiro kandi dutere intambwe tuyobowe no gushaka kwawe, tubibona mu ijambo ryawe. Habwa icyubahiro Mana kuko watugiriye neza ukatuha kuba imbere yawe, kandi ukomeze uhaze kwifuza kwacu n'ibyifuzo byacu, uhereye none ukageza n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Amen.